Abafana bareba banyandikiye afite concern ivuga ngo Alice yari ku ruhande ubwo twakinaga derby, niho bavuga. Yanze. Niwe wari ku ruhande ubwo mu buryo bugaragarira amaso y'abantu bose Claude yateraga inkokora Cindy Paul mu maso, yanze kuzamura igitambaro, yanze kurisifura. Aravuga ngo uyu munsi amaso akuriho, uyu munsi amaso akuriho. All eyes on you. Hari na kufra na offside yasifuye itariyo. Yasifuye Imana ye. yitwaye nabi kuri barase derby, kuri igitego. match ya Rayon. Kuri Rayon na Asumani harya wayirase Na igitego. Kuri Rayon na APR hari offside atasifuye. Yayisifuye itariyo. Itariyo. Niba gukora ku munota wa mbere kazu yari rouge kuri Claude. Iwacu bakunda kuvuga ngo ntiyakomeretse cyane. Kwibye rouge nabo. None se urashaka ko ava amaraso mu mazuru, wemera inkokora ko yamugezeho? Yarababaye, Cindy Paul yarababaye kandi. Kuko i Burayi iyo ugaragaje inkokora, iriya nkokora ntiyari impanuka, yikubise gutya. Niwo uvuga ngo ntiyamuhamije neza. Iriya ari rouge. Ni umutuku. Iriya ari rouge, Alice niwe wanze kwisiga. Muri match ntihabaho kwerekana inkokora, ntibishoboka. Alice rero kuri iyi match, simvuze ngo nta muntu ukeneye ko yibira ikipe, akeneye kwitwara neza akisubiza amanota. Abe Iriya umucamanza match mwiza. abe umucamanza mwiza, kuko yongeye gukora blunder nk'iriya nayo ibihano biraba biri kumwototera. Alice rwose uri umusifuzi ukomeye uzwi, uri mpuzamahanga, ni ukwitonda cyane ko wasifuye nabi cyane kuri derby. Ubwo se Ibyo nakitahira? rero ubwo tugushimire cyane, turahurira kuri Usigaje iminota stade. 10 yo kuvuga 11. Tuvuga Ubwo probable. n'ikindi, nanjye ngira amagambo menshi iyo nageze hano. Ikindi cyari gisigaye Ni cyane mu rugo mu wisanzuye. munota umwe. Ushaka dusoza ikiganiro uhari. Ni mu rugo Mu wisanzuye. munota umwe ya 11 murabivuga nagiye. Ariko 11 biri bikiwe. Abazungu. Mu munota umwe, mwarabimenye ko ndi umuvugizi wa Al Hilal. Oya, dore kuri wa Piramide. Oya, niyo mpamvu buriya Al Hilal bayemerera kuza hano mu Rwanda yo na Meriki, barababwiye ngo mu bintu muzana byose muzane video analyst, muzane abatoza, muzane staff, muzane na komite, ariko mu Rwanda hari umuvugizi nyine ushinzwe kuvugira amakipe. Arahari Wasiri. Iyo mwahuye. Ibyo muzazana Noneho kuri iyi match ya ma Aho turi kumwe. Ntago rwose Bwa mbere mu mateka y'umuziki Kuri nyarwanda. match ya Mamelodi niwe ugiye kuvuga. Ntabwo rwose. Dore ikintu mbonye. Hari Mamelodi yo muyihorere, ntabwo nta kibazo. APR. APR Al Hilal. Mu kwa kabiri. Mfite akazi gakomeye cyane muri iyi Si ejo minsi. bundi se ugira ngo Cumi na zingahe? Ndashima Imana ko narwaye imbere bikava mu nzira ubu. Icumi. APR Z'ukwa APR kabiri. zakina na Al Hilal idafite Clement Jesus. Clement ahubwo niwe uzaba Clement uri ahubwo kuyitsinda. azaba akinira Al Hilal. Nibyo mvuga nyine. Azaba ari kuyitsinda ahubwo. Oya. Ubwo rero yariye abantu kuwa gatanu. Clement ntiyaba impamvu kuko yariye bitatu muri CECAFA ari muri defense, ntabwo yaba impamvu kuvuga ngo kuba ahari ntibisobanura ngo Kazungu ari match urayibuka? Abudura azaba arimo. Gira umugisha bamushyiraho. Anderson. Kagege arahagarara Bari babiri ku ruhande. Ari babiri bamufasha. Ariko byabaye by'ubusa, birangira atanze assist. Niyo mvuze ngo byabaye bitatu Clement ahari, ntabwo byaba impamvu ngo Clement Iyi nawe ahari. Hilal yanjye, iyi Hilal yanjye, tugeze mu bihe byacu bya bindi Mose yavuze. Ndatashye, ariko ejo kuwa gatanu dufite match ya Mamelodi. Nabonye Mamelodi yarayihageze, ni cyane byiza rwose. cyane. Abanyarwanda tubonye match nziza yo Umuntu kuri level ukunda yo umupira hejuru. ntakwiye guhushira. Oya, ya Iyi match. match yo muri stade. Kuriso Johnson Mudau kabiri nemera cyane, nkunda cyane. Mudao. Kuriso Johnson Mudau. Mokoena. Montese. Teboho Mokoena muri hagati mu kibuga. Kuko Nimero enye ye bavuye yambaye. iwabo bavuga ngo tuzatsinda i Kigali, niko bavuze. Ariko Al Hilal uko ihagaze ifite atatu hano. Ariko Mokoena uzi ko yambara ngo mediateri wambara kane Gira na Fabregas. umugisha na Iriya nimero ikwiye kuri Gira Fabregas. umugisha yamushyize hasi araryamisha. Umugisha na Koulibaly. Yarishije nk'inka. Mudau. Yarishije nk'inka. Mudau yahuye n'ibibazo kandi ejo azahura n'ibibazo. Yarishije nk'inka. Kuko Mudau ukina kabiri wese Yunamye buka rwose. uhura nagira umugisha kuri kabiri afite ibibazo. Abafite ibibazo. Gira umugisha. Nakagege nakora imyitozo cyane ku itariki 10. Gira umugisha. Ashatse kwiruka ariruka, ashaka kugenda buhoro agenda buhoro. Upfa kuba udakora. Niko kazu. Mwabonye umuzungu mwarabu wa MCR yacenzaga go hasi. Yamukomejeje Video ubutaka. isirikira kurusha izindi. Ako kavido kakembere cyane. Akanyoro k'amasegonda 20 tujya gukina. Gira umugisha yahuye rimwe na rafiki yangu Serumugwari Omar, ahita avuga ati mumpe lisansi, shampiyona irimo uyu muntu sinakomeza kwiga, munyerere iri zireta. Nigendere. Nigendere. Ubwo rero niteguye ko Kagege, muhungu nemera cyane, Nawe azasaba rerezi. Arasaba ririzi. Wakoze cyane, Wasiri. Ubwo nta mukanya kuri Naho match. mukanya. Marcelo Allende. Tangiye kumuza ku itariki 10. Tangiye kumuza aba N'ejo bundi. Hariya twemeje umusifuzi ukwiriye iyi match. Cumi Ntabwo n'indwi. turamwemeza. 17. Twemeje Samuel Ukunda uvuye muri Match kano ushyushye umeze neza, international. niwe ukwiriye iyi match. Natwiyereke. Nawe tukamupima, tukareba urwego Aho niho rwe. tugomba Nta wundi. kumupimira. Bibaye, ariko si yabarwaye nta Indesi witekereza undi. Nta wundi. Ntabwo aheruka gusifura match. Kuko habaye ikintu kidasanzwe yabacucura, ariko uwa mbere ni Samuel uvuye muri CAN Samuel. urusha abandi bose basigaye mu Rwanda. Yannick Bangala ngo ntari kuri liste ya match. Uyu munsi. Ara fan base. Ubwo kiyamenya. Nibwo ntiyamenya. Ako karere. Ariko dore Abdul. Ndashaka kuvuga Zana ako gashusho ka Abdul, abantu babona Abdul apera ishaka ari kumwe na Fall Nganya, afashe Fall Nganya kuri match y'ubushize. Ni ipoto. Niwe wamugendaga, urabona ko Sunika mu bitugu we. Urabona ko banareshya mu kirere. Yaba ryamukuragaho imipira. Afite taille nziza. Karenzi, mwabonye ko ibuye yari nicaranye na Budara, yari inyuma yanjye mu bitugu. Waramwumvaga ariko ibintu byose. Yarebaga uburyo Bangara kwepa imipira yose hagati mu kibuga, adashora amaguru ye. Dore yazunguzaga umutwe gutya. Reaction nk'iyi niyo reaction y'ikipe ifite icyo ishaka. Niba umukinnyi akiniye Reba nonsense nka biriya, Mu bafana. kura mu kibuga, Mu kura mu bafana. bakinnyi. Indeshyo ya Abdul wayibonye. Abantu babashuke ngo Bangara ngo yatanze assist. Assist my foot. Responsabilité ya mbere kwari ukurinda abadefanseri. Yarakwepaga, yaradojingaga. Niba yaravunitse, azavuge ko yavunitse. Kura mu kibuga Bangara wowe yani. Katibito korana na Mukura, aba bakinnyi bose bafite impano ba APR, bafite igihagararo, banyuze muri Mukura. Ariko sinizi. Ni business. Kuko Abdul ashobora kuba afite nka yagira metero Ni business nziza. kangahe? Sha, ni Kuko muremure. Mukura ihura na APR, igomba gutsinda APR. Ni muremure pe. Ni igipimo cyiza rero Afite cy'abakinnyi, taille nziza sibyo kane? y'abadefense. Ariko Hejuru y'ijana na 11 90. barayo. Sha, iracyafite akazi kabisa. Iyihe? Nabonye ibyo umuntu bita Feri ntabwo azashobora Rayon Sport. Arabitobanze se n'ubu? Atamenya ko ari ekipe ya kabiri nkuko babizi. Ejo n'umusaba Kitoga, niba n'ubarimo. Wabaye ni numva. Ni kuri televiziyo. Wallahi ni numva ari iya kabiri. Kora. Niba Kitoga abanzamo, sinkigiye i Nyamirambo. Ntabwo ujyayo. Uko Ngiye mashya kure, ikipe zuzuye, Polisi yuzuye. Uko nabyumvise, Ni numva ari iya kabiri. Polisi yuzuye. Olivier mu izamu arimo. Gishweka. Gishweka kabiri, Kabange, urumva? Kabange. Yes, Obedi kuri bench. Urumva? Eh? Nta mwitozo n'umwe arakora, yakoze umwe nawo Ariko nabibabwiye ejo ntabwo hano. yahita abanzamo. Nabibabwiye. Ariko muri Mukura yakoraga. Ntibihagije. Reka twumve lisite. Aka twumva. Kabange kabiri, kuri bench ubwo Obedi. Gatatu, Benaziz Dawo. Ibisanzwe. Muri axe, Chimanga, Rushema Chris. Memeri kubera iki se? Emerse Kandi kandi amukuriyemo icyagize match nziza kuri Mukura. Ariko abazamu bawe bagowe, bazamenya relaxi. Dore bya bindi nakubwiraga ejo. Kwe mutoza rero. Iyi ni axe ya kangahe? Umutoza. Agiye gukina n'abantu bangahe mu minsi itarenze? Kuko wariye bine, ibintu byabuze igisubizo. Umutoza rero yamurangiye ingamba z'ubwirinzi. Ari essence n'umuriro. Nkubwize. Essence n'ikibiriti. Chimanga na Rushema Ntawe ntibigize uyobora babuza. undi, ntawe uyobora undi. Umutoza wa Gakwaya rwose. Bayisenge. Abana babiri bangana muri axe. Ntawe uyobora undi. Abana babiri bangana mu myaka. Ni parapara. Sha, Polisi igeze Ariko muzi ko ukumubona Rushema ngo ari muto, uzi ko aruta Chimanga. Mu myaka aramuruta. N'abana, n'abakinnyi b'abana. Ntawe uruta undi, nta n'uyobora undi. Ni abantu ubona. Kuko Bayisenge nk'umukongo abwira Chimanga ati: "Wowe Emery ataka hano." Emery Muhanga Nanjye njyanga. ameze Ariko ibi neza. ni ibikira. Emery so watsinze igitego. Rayon Sport ifite ibibazo. Emery so wagiye kwataka agatsinda igitego. Emery Mu nshinge. ashobora kuba atari bubanzemo kuri 11 mfite. Cyakoze Bruno. Gatandatu senior. Aho kugira ngo nzane Rushema Bruno na Emery ntamwemera, nabanzamo uyu uvuye muri Mukura, Kabanga akajya mu mutima wa defense, aho kugira ngo nzane Rushema. Nanjye niko nabikora. Nakora ikintu cyo kuvuga ngo nta myitozo Wagaruye afite. Bayisenge. Nagendera ku myitozo ya Mukura. Imyitozo arayifite. Nagenda ku myitozo ya Mukura. Jyewe ikibazo mfite ni uko adafata icyemezo ngo agire ahitemo abantu bamenyerane. Ariko Rushema match ya Elmerek, Rushema nta kosa yakoze. Babarira mbaba. Ntawe uyobora None se niba undi. nta kosa Ntabwo yakoze, defense sumva bine umbwira ngo defense yakuyemo muri Emeleke, kuki yamukuyemo? Niba nta kosa yakoze, kuki yamukura Nyine yindi? ni bya bindi byo Nyine kuki wibuke ko uyu Emery yari avuye mu mvune, nawe yaravuze ngo reka nawe murebe. Nese yakinnye neza agatsinda igitego, Amate aramubaza yari iki? Twarabibonye twese ko impinduka zari ngombwa. Karezi, unumbwira ngo ya defense ngo nta kosa yakoze. Bruno se. Defense se bafashije iki uriya mwana w'umuzamu Yves? Yego, Yves yari afite amakosa ye. Mwibuke ko Yves bamushutaga. Bose baramusigaga. Ntabwo yemera yuko ushota umuzamu, ibyo se bibaho? Ariko nyine igitego kigira aho gito. Baritakumaga bose bagashota. Kazuba. Bagahabwa umwanya wo gushota. Rushema ntacyo yakoraga. Bagize 11, ndabona iminota iri Toza wa Gakwaya Olivier rwose. Ntabwo Rushema yagomba kugaruka Umutoza ni uwa rwose. Rayon, ntabwo ari uwa Umuntu Gakwaya. ukwiriye gukora Bayisenge kuri uriya mwanya ni Kabange, mu gihe Obedi yabanjemo. Yamuzanye. Nta kintu. Rushema ngo ashobora kuba ari we uri bubanzemo. Dukomeze. Icyo ni ikibazo. Gatandatu. Ariko abantu bajya bumva ko ari probable. Ni probable. Ibifite 11. amahirwe nka 99. Rimwe ntiyaba. Ariko Aho ni naho nanenze Murenzi. Rikari. Murenzi ntabwo ashyira igitsure Bwira kuri uriya umushoferi wo muri Rikari tubaza, umbwire ngo Renzo ntakigiye i Nyamirambo. Ariko reka manze numve nabi imbere. Manze numve nabi imbere. Nanjye Kare komeza umbwire hagati. Ese Areba ko buza ko- abajyayo kujyayo baretse gusa nitsinda. Noneho tugiye no hagati, wasanga ndahindura amayini. Tubwire, Ubukangurambaga turi Oya, no gusimbuza bibaherega. Okay, banza tubwire no hagati. Coach yibeshye. Amakuru mfite arapfuye cyangwa niyo? Banza tubwire no hagati. Aya. Match n'ubundi igiye gutangira, waguze tike yayiguze. Bafana ni muri Nyamirambo. Ni ukuvuga ngo Ariko wambaye amahoro reka. Urumva? Dukomeze rata. Ni ukuvuga Gatandatu. ngo gatandatu Pizarro. Nibyo, ubona ko Sake ntaraza. Reka we yagarutse kuri gatandatu, bonissimo. Likao Kitoko. Ndashaka Umunani Abedi. Bigira Imana. Bigirimana. Bare mujye kuri Stade Kigali Pele, muze tugende. Abareyo muri Abedi na Rikawo, ninde uri ku 10? 10 Tony Kitoga. Ntabwo ntari bibi, afite Abedi na Na Rikawo. Rikawo inyuma Nta yabo. kibazo, komeza, komeza. Uruhande Irimo neza. rumwe Tambwe, urundi Taichi, kuri attaque Asumani. Taichi agiye kwirasira Polisi yavuyemo. Faringanye. Fall Ngagne akwiye kubanza kuri bench. Benshi. Asumani. Asumani arabanzamo. Arabanza kuri attaque, nibyo nashakaga. Urumva ubwo na ba Obedi kuri benshi na nande. Ubwo ni na Tujye kuri stade kugura tike. N'abasindi Paul. Kugura tike, *939#. Kitoga niwe ushidikanyaho. Kitoga ni umutekinisiye, ariko match z'igitutu nk'izi Kitoga ziramunanira. Kitoga ni umwana mwiza. Ikintu Si igitutu kimbabaje. cyane, aratinya ndi muri iriya Togi mupira. match arayitera. Aratinya Gakwaya. Cyangwa Aratinya Baka. Cyangwa kwitonda cyangwa semewe. Ubundi bwo nabo turebe. Kitoga- Ukanga Kitoga ninde? Kitoga Ariko igice cya mbere kikirangira Iyo muvuga- ndabona impinduka ebyiri Izihe? zihuse. Izihe? Zishobora kuba na batatu ubwo ahubwo. Obedi simubona ko Obedi cyatumye bamushyira kuri benshi. Take ya Taichi na Sumani na Tambo. Ubu ntabwo ari kumushidikanya. Kubera si uko mushidikanya kuko ari mushya ye, izo mpungenge, ariko ndabona yabayisenge gusimbura Rushema, Fall Ngagne gusimbura Asuma. Kitoga, Fall Ngagne gusimbura Kitoga kugira ngo kugira Médiane ngo na attaque ni urucabana bameze neza, niba ari uko ipanze médiane na attaque, njye ndemeye. Njye ntabwo nemeye. Kitoga afatanya na Katamwe na Sumani na Ntabwo Taichi nemeye. bari bigenda cyane. Iyi Rayon rwose ifite amahirwe menshi yo Afite yo ibisuka gusinya. bibiri, Abedi na Rikawo bararinda défense, nta kibazo igira, baraza ko bameze neza. Birasaba ko umutoza aza kuba afite inkoni, afite inkoni Rikawu ntate umwanya. Iyi Rayon irasezererwa. Ahamagara ni Ikibazo Rayon. cya Rayon, umutoza wayo ntavuga. Ntavuga. Abahagaze gusa. Abacecetse. Abayifumbase. Kazungu, umva umubwire ukuntu Rayon ishobora kuba ikiraro. Ariko ubu Nerva ntabwo yamanura. Ufite défense ya Cimanga na Uwo Mapuni iratangiye. Gatandatu hariho Rikawu ukunda kugenda, none ubwo urambwira ngo Polisi ntabwo ishobora korohera. Oya, uwo bahanganye, Karenzi narambwira ati Mediane. Abahanganye nande? Médiane ya Polisi tubyemera nyine ikomeye. Nerva aho Mapuni Itarimo uriya iratangiye. Murundi. Musanga. Itarimo Musanga. Kazu burya Gatandatu ni Simeo. Kazu burya- Gakwaya umunani, 10 Baka. Burya na Ntabwo iyo Mediane na ikomeye. Abedi ni umunani, ariko ukunda gukina agaruka ufasha. Cyane. Abedi arafasha. Ntabwo umunani we ari ukujya imbere cyane. Uvuga ngo Rikawa arazamuka, Abedi asigare, Abedi azamuke, Rikawa asigare, ibyo biraha ubwisanzure cyane. Akitoga. Niyo mpamvu Kitoga barasimiriye. Niyo mpamvu bavuga ngo mu gice cya mbere Fall Ngagne asimbura Kitoga. Kitoga. Kugira ngo Tambwe ave 11 Kitoga. aze ku 10. Kitoga akeneye kwemeza Rayon ko Asumani asubire akeneye ku ruhande transfer. we na Taichi. Ndabona Nerva ateretseho uburyo Rayon Sport igeze i Nyamirambo Magnifique. Kitoga. Aterekaho. Ica transfer ya Tansere, hurizamo transfer ya Tansere kuri Ngenda match. asaba ikintu kimwe cyoroshye: Abedi erekanwa ko waguzwe na Rayon Sport igukeneye. Simushidikanyaho kuri Polisi yavuyemo. Aha. Naraye mbibwiye umuhagarariye, ndamubwira ngo Aruno. Uhagarariye nde? Uhagarariye Abedi, Aruno. Arno. Namubwiye Iyi ngo match Abedi niwe. Oya, namubwiye ngo iyi match Polisi yavuyemo arayizi. Ko Adakinnye neza ikindi ni iki? Ko yaguzwe akenewe. Ko bareba bamubonamo nk'igihombo. Nta Iki kibazo. nicyo gihe cy'uko Abedi agomba kugaragaza ko Rayon kuko yamuguze akenewe. Polisi abashobora kubanzamo Onezime izamu. Rucaba. Kabiri Fisi Nzotanga, gatatu Christian, axe irazwi. Zidane na Yakubu. Zidane na Yakubu. Baramenyeranye. Urumva? Simeo, Gakwaya ndetse Na na Baka muri médiane. Impinduka ishobora Simeo, kuba Gakwaya na Baka. ni mu gihe uwitwa Katerega yaba ameze neza. Baka akajya hanze. Baka akajya hanze ku 10, Katerega akabanzamo, hanyuma Rage. Elijah. Elijah na Kirongozi. Kirongozi. Ntemera Kirongozi, ntemera. Kirongozi. Ni nk'umutuku baba bafite. Ariko rero nk'iyo gatandatu ya Simeo, ba Kitoga barabacaho pe n'abatamu. Ntabwo Simo yafata Kitogana atabwe na Abedi. Oya, ariko akinana na Gakwaya Oya, Gakwaya nawe ntabwo agomba Mediane ya polisi iroroshye Musa kuyakira. Irakinika, irakinika. Attaque ya polisi irakomeye. Hatarimo Musanga, polisi irakinika. Njyewe ndi polisi, Musaga adahari nashyiramo Froduwari. Ni Nabyo igishyitsi biratangaje. ni isuka. Uburyo Froduwari Ariko Ben Musa ashobora kuba atamukunda, kuko ntabwo amuha amahirwe pe. Sinzi impamvu, ariko N'igihe atari Musanga ariko ni isuka. Isuka kuri Afite gatandatu. imbaraga kuri gatandatu Ntabwo rwose. amukunda, ntabwo umutoza Ariko mu bisindisha polisi bya mbere, iyo mediane ibasha kuba ikibazo. Ntabwo umutoza amwemera. Ikindi, karindwi, polisi ntiyabuze igisubizo kuri karindwi. Ifite umuntu witwa Ihahengeka. Kirongozi. Nahahengeka. Ni izina rihora rikina aho ngaho. Aterega ameze neza. Ahubwo nyine ha Ikintu Kirongozi afasha Ben Musa se mu kudefanda batakaje umupira, niyo mpamvu ahora mu Afite imbaraga, arihuta, aragaruka. Kuri pace aragaruka. Biterwa n'uwo bakina Iyo nawe. batakaje umupira bajya muri batatu b'inyuma. Tujye i Nyamirambo, utaragura tike nayigure nonaha. *939 Kuko *3 *2#. Ni nuko Ubusatirizi bwa polisi, iyi ni nde? Iyi ni polisi. Oh, iyi ni Ni Rayon. Ni Rayon. Rayon Sport ihageze Ubona i Sindi Nyamirambo. Paul ari gusenga. Rero muri ya coaster. Bari kugenda basenga rwose gake gake. Sindi Paul yari akumbuye Batambuka. kuza mu kibuga. Sindi Paul match niteze ko ari bwigaragaza. Ikawu ndamubona ku ma bring bring. Apana Sindi Paul, no, Kitoga iyi match ashobora kwigaragaza cyane, kuko arabizi ko umwanya uri kuri threat, igihe cyo kujya kumutiza muri za Gorilla. Kitoga emeza abareba, baraza ko ari benshi. Uko amakuru mfite muri Rayon, ibya Sake n'ibyanga barazana Tanseri. N'ubundi ni babiri. Cyane rwose. Kubera ko iriya mibare yabyishe Ntabwo babura ya rwose. batatu gusimbuza batatu gusa. Yandura Rayon. Harinjira Tansere, ubwo rikaho gume gatandatu burundu. Yes. Cyane, rikaba gume gatandatu. Rikaho gatandatu burundu. Rikaba gume gatandatu yakina. Tansere aza ku 10, 8 ya Bedi, 11 5. Ubundi rikaba kucyemera ko wamwimura. Hatari. Rikaba Hatari. nakine gatandatu afite umunani. Nice. Nakine gatandatu ayikine. Urabyumva neza ko nta cyuho cya Sake. Gatandatu Rikawo, 8 ya Bedi, 10 Tansere, 11. Nta cyuho cya Sake. Tambwa yinjiranye na Tansere 11. Nta cyo cyasa ku mugani wa Karegera ayinya. Aho ipfundo riri ni aho ngaho cyane ubwo Kuriya mwakoze. isatira Rikawo ni gatandatu usatira. Ari umunani rero bazasubiza ba Aimable Ndabashimiye mwese. Abo ni abasimbura, azamenyera Ndabashimiye. kuko ni Rayon Kazungu. Isatira. Rikari Lorenzo. Sana Karenzi. sana. Mwese mwakoze cyane. Gahunda.